Amahoro kuri mwe mwese abakurikira Rugigana Kiyonga Official. Uyu ni wa mwanya mwiza mbagezaho imyandiko myiza inogeye amatwi mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Umwandiko ukurikira ngiye kubagezaho witwa Inzoka n'Uruyongoyongo. Kera habayeho inzoka n'uruyongoyongo maze biracudika ndetse bigeza n'aho kunywana. Uruyongoyongo rubwira inzoka ruti: "Mbere yo kunywana ndabanza nasame undebe mu nda, nurangiza nanjye ndore mu yawe." Kazakaga abahungu. Inzoka iti: "Ese ibyo urabishakira iki nshuti twabanye?" Uruyongoyongo ruti: "Ndagira ngo ndebe ko hatarimo akangononwa." Kangononwa. Inzoka iti: "Ibyo nabyo ngaho nasamuroremo uko ushaka." Uruyongoyongo ruroramo, rurashishoza rugeza mu murizo. Inzoka iraruhindukirana irarubaza iti: "Ese hari ako ubonye?" Uruyongoyongo ruti: "Rwose ubanza karimo, mbonye hacuze umwijima." Inzoka niko kurusubiza iti: "Nushaka ushyire agahinda, ntabwo ari akangononwa ubonye, ahubwo ni ukugira inda ndende." Uruyongoyongo ruriyumvira, hashize akanya ruti: "Ngaho dupfe kunywana, ariko sindagushira amakenga." Nuko bihera ko biranywana, bibana mu mudendezo, bigatumirana, bigasangira amayoga. Uruyongoyongo rwituriraga mu misozi miremire, naho inzoka ikibera mu kibaya cy'ishyamba ry'ingati. Ngo hace imyaka, ishyamba ryo kwa Nzoka bararitwika ryose rishya ururimbi. Inzoka itumaho inzoka ihutaho ituma ku ruyongoyongo ikitaraganya iti: "Gira bwangu, hurura ay'uruniga, usume ay'ururumanza, uhuta ay'imbogo, ugenda ay'inyaga, uze unteturure, ndacikirijwe." Uruyongoyongo rukibyumva ntirwatindiganya, rusya rutanzitse, rwiruka amakubaruhu, rutabara umunywanyi warwo. Ngo rugere ku kibaya, rusanga ibyo rwabwiwe ari impamo, rubwira inzoka, yizinguriza ku ijosi ryarwo bwangu, ruhera ko rurayigurukana, rurenura mu bicu. Kera kabaye rurananirwa, ruratentebuka, rubwira inzoka ruti: "Ngiye kugushyira hasi nduhuke nibura akanya gato, ibikurikira." Inzoka iti: "Ibyo wirota ubikinisha, dore inyuma yacu inkongi ni yose, yabaye inkorashyano. Ni akanya gato ngashya wese ngakongoka, ahubwo ngera umurego dukundure." Nuko uruyongoyongo ruriyandayanda, nyamara y'ubusa, rugeza aho rugusha ubuconsho. Ngo rujye kwarara kugwa hasi, inzoka iti: "Nugwa hasi nanone ntacyo uri bibe ukimariye, ihangane dore ibintu byakomeye." Uruyongoyongo ngo rukora ibyo iyo bwabaga, ariko intege ziranga zirabura, rwihonda hasi ntirwasamba. Inzoka irarureba iti: "Genda shahu, nubwo upfuye bwose, ariko upfuye unyumvishije ikinyenga cyo mu kirere." Nguko uko ka kangononwa uruyongoyongo rwavugaga mbere yo kunywana kagaragaye. Nyuma y'ibyo, bene Ruyongoyongo basera i Gahanga, bahiga ya nzoka n'urubyaro rwayo. Bahiga inzoka n'urubyaro rwayo. Nuko iyo niyo soko y'inzika yabyaye inzigo n'uruyongoyongo n'urubyaro rw'inzoka. Guca ku nda n'indyarya ni ugusigira abana impyisi ugasinzira. Mugire amahoro.